Mbahaye ikaze nshuti bakunzi ba Home Golden White TV. Aya ni amakuru adasanzwe kandi yagufasha muri rusange. Muri no sama cyangwa se muri bino biruhuko cyane cyane ku bantu bashaka kwigira umwuga w'igihe gitoya, babazaniye promotion idasanzwe. Ni promotion nayita promotion subura cyangwa se nayita amahirwe adasanzwe. Waruzi ko ubungubu ushobora kuba kwigira ibijyanye no gukora amavuta yo kwisiga gikotor, ukishyurirwa 100%, wowe ukishyura amafaranga yo kwiyandikisha yonyine. Ibi ngibi ni bidasanzwe. Ndagira nkubwire ngo urebe linki muri komanteri za kino kiganiro, uraza kubonamo linki ishobora kuba yagufasha kuba kwiyandikisha ubu nawe ukaba mu ba mbere. Aya mahirwe ntago ari urenze itariki 10 z'ukwezi kwa 8, niyo mpamvu rero ukwiriye kubikora vuba ahangaha. Sangiza inshuti yawe, sangiza abavandimwe. Hari byinshi ushobora kuba wabaha kugira ngo bashe kuba bamenya, ariko ndagira ngo izukuri uramutse ubahaye ino link nabo bashobora kuzagushimira amahirwe bo biboneye yo kwiga ibijyanye no gukora amavuta yo kwisiga gikotor ku buntu, nta mafaranga na make utanze usibye gutanga amafaranga yonyine yo kwiyandikisha. Ku bindi bisobanuro wahamagara nimero ya telefone ni 0788 19 18 540. Home Golden White bakorera ako Kamonyi ku Masuka. Nawe wabagana, wabahamagara, wabandikira, ubundi ibintu bikagenda neza. Amahirwe ari mu biganza byawe, amahirwe ari mu biganza byacu. Nawe rero wumva yuko ayo mahirwe ari mu biganza byawe, uyafata ngo uyatere inyoni, ahubwo yafate uyabumbatire, nawe wigire umwuga w'igihe gito.